Kugeza ubu impaka ziracyari zose ku rupfu rwa Tupac. Hari bamwe bakivuga ko yaba akiriho kugeza ubu babishingira ku ngingo nyinshi zitandukanye bagenda bagaragaza. Ariko amateka yo yerekana ko mu ijoro ryo kuwa karindwi Nzeri mu gihumbi kimwe 1996 aribwo Tupac yarashwe arakomereka bikomeye, ndetse nyuma y'iminsi itandatu aza gushiramo umwuka. Abafana benshi hirya no hino barira yo kwarika Tupac amarusha cool, Tupac, Pac cyangwa se Makaveli n'amazina yose yakunze kujya yiyita mu bihebye. Yavuze ku itariki ya 16 Kamena mu gihumbi kimwe 1971 avukira mu mujyi wa Harlem ni mu gace ko muri New York City mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni umuhungu wa Afen Shakur ndetse na Bill Garland. Ni umwe mu baraperi bamamaye cyane muri injyana mu myaka ya 90. Akaba byibura yaragurishije amakopi ya album asaga miliyoni 75. Kugeza na n'ubu aracyafatwa nk'umuraperi w'ibihe byose. Mu gitondo cyo ku itariki ya 7 Nzeri mu gihumbi kimwe 1996 Tupac yazindutse yerekeza mu mujyi wa Las Vegas, ni umujyi ubarizwa muri Leta ya Nevada. Icyari cyatumye azindukirayo ni uko yashaka gukurikira umukino w'iteramakofi wari wahuruje imbaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, by'umwihariko ukaba wari umukino wagombaga guhuza Mike Tyson wari inshuti ye magara, ndetse n'uwo bari bahanganye witwaga Bruce Seldon. Tupac akigera muri Las Vegas mu masaha yo kumanywa yahise afata icyumba cya hoteli izwi cyane yitwa Luxury Hotel Casino. Uwo mu Rwanda wari witezwe n'abantu benshi ku buryo hoteli wagombaga kuberamo ya MGM Grand Hotel yari yakubise iruzura. Tupac akaba yari yazanye n'umuyobozi we witwaga Marion Sugnight, umwe mu bari barashinze studio Tupac n'ubundi yakoreragamo ibihangano Amarusha Cool cyangwa se Makaveli, hamwe n'abari bamuherekeje bose barimo na Sugnight, umurinzi wabo witwaga Frank Alexander, ndetse n'izindi shuti zabo magara bafashe imyanya y'icyubahiro ahagombaga kubera uwo mukino w'iteramakofi. Umwanya umwe byibura wagombaga kwishyurwa amadolari agera ku gihumbi, ni hafi miliyoni y'amanyarwanda. Umukino ugitangira hashize iminota ibiri gusa Mike Tyson yateye igipfunsi mugenzi we bari bahanganye witwaga Bruce Seldon ahita agwa hasi agwa kawo. Umukino gira mu masegonda byibura agera ku 120 gusa. Uyu mukino nubwo wihuse cyane n'umwe mu mikino y'iteramakofe ikiri mu mateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, dore ko wavugishije iki gihugu amangambure. Abantu batangiye gusohoka banyuranyuranamo, hari n'abijujuta dore ko bumvaga ko umukino wihuse. Ibaze nawe kwishyura tiki y'amadolari igihumbi, ni hafi miliyoni y'amanyarwanda, hanyuma ukareba umukino w'amasegonda 120. Sugnight ndetse na Tupac nabo bari bari kumwe batangiye gusohoka. Bageze mu muryango wa hoteli bahise bacakirana n'umugabo witwa Orlando Anderson, yari umusore mu gace ka Compton i California, hamwe n'inkoramutima ze. Birumvikana neza kuba East Coast ndetse na West Coast bari bahuye hagombaga kwaduka imirwano. Niwumva East Coast wumve igikundi cy'abaraperi bakomokaga mu mujyi wa New York, ndetse niwumva West Coast urumvamo ibice bitandukanye by'abaraperi bakomokaga mu mujyi wa Los Angeles muri Leta ya California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aba bombi banganaga urunuka, hahoraga haba imirwano aho bahuriye buri munsi. Bari bafite ibyaha byinshi bitandukanye birimo kwica abantu ku mihanda, gucuruza ibiyobyabwenge, ndetse no gutunga intwaro mu buryo butemewe n'amategeko. Tupac nabo bari bari kumwe nyuma yo guhura n'uyu mugabo witwaga Anderson wakomokaga mu mujyi wa California. Batangiye imirwano gusa abarinzi ba hoteli baza guhosha, nuko Tupac Omario Shakur asubira mu cyumba cye aho yari ari kumwe n'umukunzi we witwaga Kadada Jones. Tupac akimara guhindura imyenda we na Sugnight bahise berekeza mu gace ka Paradise Valley, ni mu mujyi wa Las Vegas muri villa y'akataraboneka ya Sugnight. Uyu mugabo Sugnight usibye kuba yari yarashinze Rebel yitwaga Def Low Record, yari afite n'izindi business zirimo nka za casino, za club zitandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yari umushoramari uteye ubwoba. Yafatwaga nka manager wa Tupac. Ahagana mu masaha y'isaha nijoro, Tupac na Sugnight ndetse n'abarinzi babo berekeje mu rubyiniro rwitwa Club 662 ya Sugnight yari iri ku muhanda witwa Flamengo. Aha Tupac akaba yaragombaga kuharirimba. Byari binateganijwe ko yagombaga gufatanya n'itsinda ryitwaga Run DMC. Bikaba byari binitezwe ko muri club hagombaga kuzana Mike Tyson wari umaze gutsinda umukino w'iteramakofe mu buryo bwa knockout, akishimira intsinzi nyuma yo gukubita umugabo iminota ibiri gusa. Agana kuri iyi nzu y'urubyiniro, Tupac yari yicaye mu modoka ya BMW y'umukara, Sugnight niwe wari umutwaye. Aha bari baherekejwe n'izindi modoka enye zirimo n'iz'abarinzi babo. Ku isaha y'isaa 5 n'iminota 5 habura ibirometero bikeya gusa kugira ngo bagere kuri iyi club yitwa 662. Sugnight yahagaritswe n'umupolisi kubera ko yagendaga acuranga umuziki mwinshi muri imodoka yari irimo Tupac, ndetse iyi modoka ngo ikaba itari ifite na plaque. Video y'uyu mupolisi aganira na Tupac ndetse na Sugnight nabo bari bari kumwe yafashwe n'umupaparazi wari uraho hafi, bikaba binemezwa ko ariyo foto ya nyuma
yagaragazaga isura ya Tupac akiri muzima. Barenze gato yaho polisi yari iri, imodoka yabo yahise izengurukwa n'izindi modoka ebyiri bataza aho zivuye. Abakobwa bane babirabura bamanuye ibirahure batangira gusekera Tupac ndetse na Suge Knight, hanyuma Tupac nawe arabasuhuza. Dore ko yarakunzwe bitarabaho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yarabamwenyuri. Hashize amasegonda makeya, indi modoka yari iri imbere muri izi ebyiri yamanuye ibirahure bya fime. Umusore utaragaragaraga neza mu maso akuraho imbunda arasa urufaya rw'amasasu agera kuri 13 kuri ya modoka Tupac na Suge Knight bari barimo. Tupac gushaka guhungira mu myanya y'inyuma byaramunaniye, dore ko yari yambaye ceinture, bituma amasasu atatu amufata hagana mu nda ndetse no mu gituza. Ntiyari yambaye umwenda wamurindaga gukomeretswa n'amasasu,